kotope esta ya bone si de gostine vosa sedo veriasi imana ari kuntumyeho ngo nze ngubwire ngo komera yari kuntumye ngo ngubwire ngo humura haracari ingabo z'imana zishinzwe kukugwanirira zishinzwe kukureberera ibiguhiga n'ibikurwanya ibyo byose imana irabizi reka ngubwire ngo humura imana ifite imbaraga zihagije zo kugwanya ibigizute ibiguhiga uri mu kazi uri murashakisha ubuzima ariko barimo barakurwanya barimo baraguhiga reka ngubwire ngo marayika ako Esther ya Bonesit arimo arakureberera aho ubwo udashoboye kureba imana ishimwe cyane ingabo nyinshi zimanutse kugira ute kukurwanirira Yesu akugirire neza ndetse akwambike iyi misi mana iri kumbwira ngo ninzengere abantu bafite ibibazo abafite intambara mu kazi barahari tope estance bari kubakorera inama bwihishwa reka ngubwire ngo Yesu byose arabizi kandi arihagije imana ikugire neza cyane afite imbaraga zo kunesha ibyo byose Kunye twasuye tubabwire ngo amahoro y'Imana bane namwe uko bwije no koke turabakona tubahoza ku mutima abakunzi ba Nzaramya TV mwongiye kuba muraho neza amahoro y'Imana bane namwe imigisha ituruka ku Uwiteka nibagerewe ngibisanzwe rero twongiye kugaruka turabwe turabwira ngo tuzakoreshoka byose mubone ijambo ry'Imana kandi byanze bikunze muribonere ku gihe twongiye kwa katubwira birasazo tubabwire ngo amahoro y'Imana namwe tubwira burengezo tubabwire ngo turabakona tubahoza ku mutima amajyaruguru n'amajyepfo tubabwire ngo murabacu muhora ahangaha ku mutima tubwire abo bavuga ngo ni diaspora mu ndimi z'amahanga tubabwire ngo diaspora tubabwire ngo amahoro y'Imana nabane namwe hanyuma kongiye kugirirwa amahirwe yo kongera kugirirwa amahirwe n'Imana itwongiye misi yo kurama hanyuma katukubwiye ko turakora subscribe ukora subscribe share like comment ibitekerezo bya n'inyunganizi kuri twegwe kuri Nzaramya TV biradukomeza bigatuma dukora cyane ku bwanyu tukarara amajoro hanyuma tukurira imisozi tukazamuka tukanatambika kugira ngo ijambo ry'Imana ribagerereho ku gihe nkuko mubibona rero kuri kamera dufite umutumirwa umuntu w'Imana urimo amavuta benshi muramuzi ku mbuga nkoranyambaga turagusubije mukozi w'Imana murakoze cyane Imana ibaho umugisha amahoro y'Imana abane namwe yego murakoze mumeze neza murakomeye turashima Imana Imana ihabwe icyubahiro hanyuma abakunzi ba Nzaramya TV bitege ikindi cy'Imana igutumye kuri twebwe aba kimana intumye ni kugira ngo abantu bakomere bambara imbaraga nubwo benshi bakomeretse bakagenda bahora n'ibintu byinshi byatumye bakomereka ariko nje kubabwira ngo ni muhumure ubakomeza arahari urajya ati bahumure umwami Yesu ari kumwe nabo twatuma simisi tuguhamagara ko tugwaye ati ndi mu gahunda y'ibyo byo gusenga ibyo by'amasengesho ibyo by'amasengesho ariko uyu munsi none nanjye urampesha umukene kubona n'umuvuta pe Amen. Hanyuma katukwakire rero hanyuma udusengera Imana ibanarwe mu kigano kugira ngo bize kugenda neza hanyuma karibu turakwakiriye. Mana turagushimiye uri umukozi w'umuhanga uri ibyiringiro byacu urubwugamo bw'umugaru isina ryawe nirihabwe icubahiro twagiye duhura n'intambara nyinshi zitandukanye ukatugwanirira banyarwanda bahuye na byinshi bituma imitima yabo isubira inyuma ariko uyu munsi wa none ongera ubagarukeho ineza y'Imana yongera ibemeze kongera kwizera izina ryawe rihabwe icubahiro urakoze mana ubane natwe muri iki kiganiro udushikikire kandi neza y'Imana yongera ibane n'abantu bawe ndetse natwe turi kuri kamera ineza y'Imana ibane natwe uko niko dusenze twizeye mu izina rya Yesu amen urakoze cyane tugufite mu byiciro bitatu umuhanuzi w'Imana umuvugabutumwa n'umuhanzi muri izo mpano zose ko tuzikoresha ati Imana ziguhaye urakora mu aya mavuta uyu munsi wa none Imana iragiye nkubita ku mutima icyo ngicyo nicyo ndajya mbwira abakunzi bacu badukurikirana humeka Imana mwana wanjye karibu hanyuma turabashimiye Imana ibaho umugisha nitwa Zenga Christina mfite umutware muranzi ku zindi ngoranyambaga ariko umunsi wa none naje kuri Nzaramya TV reka tubabwire rero ngo ineza y'Imana ibane namwe dushingiye hari benshi bavuye mu mubiri hari benshi bitabye Imana ariko twebwe uyu munsi wa none twitabye Imana tukiri bazima Imana ishimwe cyane mu mvugire ngo amen
hanyuma rero reka tubabwire ngo ineza y'Imana ibane namwe. Hari abantu benshi bagiye bakomereka, bahura n'ibikomere, bahura n'intambara zitandukanye, ariko nje kukubwira ko Imana igifite imbaraga zo kubukomora igikomere ufite. Hari benshi bahuye na basani barati na batobia ndetse na bageshemu, ariko reka ngubwire ngo umunsi wa none Imana ikuntumyeho ngo ninze ngubwire ngo komera, nubwo wahuye n'ibigukomeretsa, ariko umunsi wa none reka ngubwire ngo Yesu yongere akomore. Imana ishimwe cyane, kandi Yesu akugirire neza. Dushimishijwe rero n'Imana mu mutima yatwongera igihe cyo kubaho. Imana ishimwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri hano mu bami ba kabiri ibice bitandatu umurongo wa cumi, umurongo wa cumi na gatandatu n'umurongo umwe gusa. Ijambo ry'Imana riravuga ngo aramusubiza ati, witinya kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo. Imana ibagirire neza. Turasubiramo, aramusubiza ati, witinya kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo. Imana ibagirire neza cyane. Mumvugire ngo amen. Hanyuma ijambo ry'Imana rivuze ngo iki uhereye ku munani? Ijambo ry'Imana riravuga ngo nuko umwami w'i Siriya akoranya inama, bivuga ngo afata abagaragu, ngo amaze gufata abagaragu arangije bakoresha inama, ngo amaze kubakoresha inama, ariko mu nama babaga barimo ngo Elisa yabaga ari kumwe nabo mu mwuka. Imana ikugirire neza. Yabaga ari kumwe nabo mu mwuka, yabaga ari kumwe nabo mu murere, ngo nuko ngo akamenya imigambi bafite, akamenya ibyo bashaka n'ibyo bagambiriye, ngo nuko yangiza agahita yimenyesha Abisiraheli akababwira ngo ntimumanuka nibunaka, kuko ari habanzi banyu bari buze kugira ute kunyura. Ariko Imana ishimwe. Ngo hanyuma ngo umwami w'Abisiraheli ngo yaramwumviraga akaba ariko bagira ute babigenza, ntibanyure mu nzira agize ute yababujije. Ngo hanyuma rero umunsi umwe umwami w'i Siriya ngo amaze gukoranya inama, ngo arangije abwira abagaragu barabwira ngo nimugende mujye bunaka. Imana ishimwe. Nimujye mu rugerero. Ngo nuko baragenda bageze mu rugerero, ngo basanga Abisiraheli bagize ute babatanzeyo. Tope esta ya bone sire, uri mando ya sika, uri grere. Imana ishimwe. Ye! Tope esta ya bone. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko bageze mu rugerero basanga babatanze, ngo baragaruka, ngo bajya kubibwira umwami w'i Siriya, ngo hanyuma uyu mwami w'i Siriya arangije yongera gukoresha inama, aravuga ngo kubera iki dukora inama nta muntu uhari, nta n'umuntu uri kutwumva, ninde uva muri twe akajya gutanga amakuru. Imana ishimwe. Ngo umwe muri bo arangije aravuga ati, nta muntu uva muri twe ngo ajye gutanga amakuru, ahubwo muri Isiraheli hariyo umuntu w'Imana, iyo twakoze inama ajya amenya ibyo twavuze, akamenya imigambi dufite, yarangiza akabimenyesha Abisiraheli. Yesu akugirire neza cyane. Yesu aguha umuntu wo kukureberera. Yesu yongera agaruka kureberere, hari ibyaguhungabanyije, hari ibyatumye ukomereka, wahuye n'Abasiriya barakurwanya baraguhiga, ariko reka nkubwire ngo uyu munsi wa none Imana ikoherereze marayika wo kukugwanirira iki urugamba. Imana ishimwe cyane. Mumvugire ngo amen. Yesu akugirire neza ndetse akwambike imbaraga. Ngo nuko ngo ahita afata umwanzuro wo kubabaza ngo mbese uyu muntu umenye ibyo twavuze, akamenya imigambi dufite, aba hehe, atuye hehe. Ariko tope esta ya bone sine gustine vosa sedo veriasi. Imana yari kuntumyeho ngo nze ngubwire ngo komera, yari kuntumyeho ngo ngubwire ngo humura. Haracari ingabo z'Imana zishinzwe kukugwanirira, zishinzwe kukureberera, ibiguhiga n'ibikurwanya, ibyo byose Imana irabizi. Reka nkubwire ngo humura. Imana ifite imbaraga zihagije zo kugwanya ibigize ute ibiguhiga. Uri mu kazi,
urimo urashakisha ubuzima ariko barimo barakurwanya barimo baraguhiga reka ngubwire ngo marayika ako Esther ya Bonesit arimo arakureberera aho ubwo udashoboye kureba Imana ishimwe cyane ingabo nyinshi zimanutse kugira ute kukurwanirira Yesu akugirire neza ndetse akwambike imbaraga ngo nuko ahera ko uyu mwami w'Isiriya ahera ko ngo arangije aravuga ngo atuye he baramubwira ngo atuye Datani ngo yoherezayo izinga ngo zirara zigenda ijoro ryose ngo nuko bageze hariya mwura mudugudu hari yidatani ngo nuko bagota uwo mudugudu Imana ishimwe cyane umugaragu wa Yarisa arabyuka ngo ageze hanze asanga bagoswe ibaze nawe ugeze hanze ugasanga wagoswe ari wo byabayeho ariko reka ngutangarize ngo ubwire ngo reka wumve ukuntu Imana igirwanirira umuntu ikamuneshereza mu buryo bukomeye Yesu akugirire neza nuko ngo arasohoka ageze hanze ngo arangije abona izingabo zibazengunutse abona n'abantu badasanzwe ngo arangije asubira inyuma abibwira sebuja aramubwira tuzi n'ikindi no gupfa turapfuye ibintu bimeze nabi twagoswe arangije haramubwira ngo icyambi Imana ikagukora ku maso ukareba ingabo zitugose ziruta ziriya cyane ubwinshi ngo nuko Imana ihera ko imukora ku maso ngo imaze kumukora ku maso ngo arahumuka areba ingabo zigose Yerisa ariko haleluya tope Esther ya Bonesire nawe hari ingabo zikugose hari ingabo Imana yohereje kukugwanirira wabonaga bikomeye wabonaga intambara zihari wabonaga bicitse wabonaga bikomeye ariko reka ngubwire ngo Imana yohereje marayika wo kukugwanirira yohereje marayika wo kukureberera ibiguhiga ibyo ubona n'ibyo utabona ariko Imana ishoboye kugira ute ishoboye kukurwanirira Imana ishimwe ngo nuko ngo arangije uyu Elisa ngo arangije arasenga ngo amaze gusenga abwira Imana ngo Mana noneho izi ngabo zihuma amaso zihume Imana ibigenza gutyo ngo izi ngabo zirahuma ngo zimaze guhuma ngo nuko Elisa nawe arabyuka aragenda ageze iruhande rwa za ngabo ngo arangije arazibwira ngo uwo mushaka ntabwo ari hano nta nubwo aba muri uyu mudugudu ahubwo tope Esther ya bonne sense ili wazope estance gusti de vos ay bonne izi ngabo etope nevo sense doveria sire mando ya sika urigrere Imana ishimwe arazibwira ngo uwo mushaka nabwo ari hano nta nubwo atuye muri uyu mudugudu ahubwo ni muze mbayobore mbajyane aho uwo mushaka agize ute ari Yesu akugirire neza ngo nuko abajya imbere arabayobora ngo bageze ku mwami w'Abisiraheli wumva igitangaje ariko amen bivuga ngo ubwo hari mu gipangu arangije abinjizamo hahandi batabona uburyo batoroka nawe hari ibyakugwanyije ariko Imana yiteguye kukugwanirira buryo yakurwaniriye iyo yakuneshereje hari ibintu bigira ute hari ibintu bituza bigaciceka kandi byari bifite tegete reka nkubwire ngo hari imitsima y'abantu basenze rero muri iyo mitsima n'uwawe urimo reka nkubwire ngo n'uwawe ugize ute urimo Yesu yakuntumye ngo nkubwire ngo humura kandi ukomere Yesu afite imbaraga zo kukugwanirira ku babisha bawe Yesu afite imbaraga zo kukugwanirira mu ntambara uhura nazo Yesu afite imbaraga zo kukugwanirira tope Esther ya bone ili wazope Esther ya bone sa wahuye n'abasiriya wahuye n'abasiriya ariko reka nkubwire ngo humura Imana ifite gahunda Imana ifite tegete yo kukugwanirira nawe urabizi ufite intambara zikomeye aho uri gukora mu kazi ufite intambara zikomeye mu bibazo bya buri munsi ariko Yesu arakurwanirira kandi yiteguye kukugwanirira Yesu akugire neza cyane Imana igufashe ufite ikibazo cya banki umaranye iminsi tope estance de veria sire reka ngubwire ngo wabuze uburyo bigenza ariko ubutabazi burabonetse Yesu akugirire neza kandi nawe urimo gushaka amafaranga muri banki warayabuze reka ngubwire ngo tabazi buraze Imana iciye inzira Imana igibasha guca inzira aho zitari ifite inzira nyinshi zirenze imyenge ya supernet Yesu akugirire neza cyane Yesu akwambika imbaraga akuvuganire akurengere muri byose urananiwe ufite ibibazo ufite intambara mbese ibyatumye wika hasi ni byinshi ariko Yesu akuntumye arambwiye ngo humura
aje kukuraho ugize ute aho waruri aho warunaniriwe Yesu aje kugira ute aje kugukomeza ngo nuko bamare kugeramo ngo hanyuma uyu mwami w'Abisiraheli ngo arangije abwira Elisa aramubwira ngo mbese izi ngabo tugira ute tuzice tubakora iki ngo arangije aramubwira ngo ya abo wafatishije imiheto abo wafashe mbiri ntiwabica ahubwo afata ibyo kurya mubatekere mubaha ibyo kunywa nibamara kurya no kunywa basubira iwabo baje kuvuga ibyo bagize ute ibyo babonye Imana ikugire neza cyane ngo nuko barabatekera bararya baranywa ngo bamaze kurya no kunywa mu bigaragara barasenze babwira Imana mana noneho izi ngabo zihumure zireba hantu zigize ute ziri zibona ziri hehe ziri muri Israheli zibona zafashwe mbiri Yesu akugire neza cyane. Ye umaze iminsi urukurira ufite intambara. Ariko Yesu aje kukugwanirira, aje kukuneshereza. Imana ikugirire neza. Ye to pastor ya bonesire, uri mando ya sika, uri grere. Ye uri meni takuwa, tope esta ya bonesire, winevo, sanse doveria sire mando ya sika. Imana ikugirira neza ngo bamaze kurya no kunywa ngo nuko basubira hehe iwabo baje kuvuga ibyo bagize ute ibyo babonye ngo nuko umwami w'Isiri yavuga ijambo rikomeye arangije aravuga ngo noneho menye neza ko muri Israheli hari iki hari Imana nawe uyu munsi wa none bamenye ko mu rugo rwawe hari Imana uyu munsi wa none bamenye ko mu rugo rwawe ufite Imana birashoboka ko bakurwanyije baraguhize barakurenganyije uratoro ariko reka nkubwire ngo umunsi wa none bamenye ko ufite Imana wahizwa n'abantu mwakoranye umurimo ndetse mu bantu mwabanye abo baraguhize ariko reka nkubwire ngo rata Imana ifite imbaraga ntacyo bazagutwara ntacyo bazakugenza dope esta ya bone Yesu akugirire neza ndetse akwambica imbaraga muri iyi minsi Imana iri kumbwira ngo ninzengere abantu bafite ibibazo abafite intambara abafite intambara mu kazi barahari tope estanse bari kubakorera inama bwihishwa reka ngubwire ngo Yesu byose arabizi kandi arihagije Imana ikugire neza cyane afite imbaraga zo kunesha ibyo byose turasoshe warunaniwe warushitse intege warutendeburitse ariko Yesu arashoboye afite imbaraga zihagije uwera ari ku ngoma nta nubwo azava ku ngoma ibintu byose agize ute arabizi reka ngubwire ngo Yesu aje kwanika ibyatumye ugira ute wanikwa yee birahari kandi reka ngubwire ngo iyi mvura igiye kugwa imanzirizwa n'ibimenyetso inguba zirakubita imirabyo gatambuka nyuma y'ibyo byose imvura ikagwa rero yimaze kugwa nyuma ya kugira ngo imvura ihite izuba rirava uwanyagiwe akagira ute akumuka Yesu akugire neza cyane birashoboka ko nawe wanyagiwe n'imvura utari wabona ubutabazi bwo kugira ngo izuba rikugereho tugiye kugusengera kugira ngo nawe iri zuba rikurasire maze igihe kinini uri kunyagirwa n'imvura uri kunyagirwa n'ibigeragezo ibigeragezo bikumereye nabi urwayi bukumereye nabi reka ngubwire ngo Yesu ari hafi yawe ari bugufi bwawe ntabwo warunaniwe ntabwo warucitse intege ntiwari utendeburitse reka dusengane Imana reka dusengane Imana haracyari ubutabazi haracyari imbaraga zima reka ngubwire ngo ibiguhiga bishise Yesu arabizi nawe uzabaho Mana data wa twese Imana igira neza Imana ifite imbaraga Elohim Adonai ye tope sta ya bone sire gustine vosa sedo veria sire mando ya sika uri grere turakwemera Mana kandi uko waruri kera n'uyu munsi nikuri abantu barananiwe abantu bacitse intege ariko nta wundi wabasha kubaruhura twahungiye ku bantu baraduhemukira twarabiringiye baraduhemukira dusanga nta muntu n'umwe ukwiriye kwiringirwa dusanga Imana ifite imbaraga ariyo yo kwizerwa na n'uyu munsi nzengeye abantu bawe biringiye abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso babakoze isoni ariko uyu munsi wa none wongera ubiyereke bundi bushasha wongera ubiyereke mu buryo budasanzwe ubavuganire Yesu ubarengere ku manywa na nijoro uko niko dusenze twizeye mu izina rya Yesu amen. Urakoze cyane mukoze.
Imana Imana iguhereze umugisha katubwire rero abakunzi ba Nzaramya TV utarakora subscribe kora subscribe share like comment zanyu ziradukomeza bikatwereka yuko ibyo dukora mu bikunze cyane hanyuma reka tukubwire ngo Imana iguhereze umugisha nawe iguhumugisha kandi urakoze cyane nawe urakoze yego sa murakoze ciao ciao